Ishyamba riri muri Rayon Sport ni ishyamba ryatewe n'abantu gukunda icyubahiro, gukunda, hari n'abashakamo n'inyungu, kuko nyine ntabwo wambwira ngo umuntu ngo ntabwo ashaka inyungu, ariko nta kintu cyiza ashakira ekipe. Mwe murashaka ko ikipe ibatunga kuruta uko mwe muyitunze. Uyu munsi Rayon Sport ifite ibibazo by'uko itarekirise abakinnyi yagakwiye kuba yararekirise. Byari kugenda gute? Tadeyo muri recrutement yisanze wenyine. N'uwo muntu uvuga ngo ariko ngo urumva ngo recrutement ngo uko zakagombye kugenda ngo ntabwo ariko zagenze, gute se? Wumvaga zari kugenda gute? Wewe umukinnyi wenda da, reka twemere Muvunyi we yashatse kugura Musengo Tansere, Tadeyo aramwanga, ashaka kuzana abandi. Tade wenda yo birumvikana, ariko se wowe wundi uri aho ngaho uvuga ngo recrutement ntabwo zagenze neza, urabivuga ugendeye kuki? Rayon Sport, ndababwiza ukuri, mwa bagabo mwe, mwaje abantu babakunze, abana bishimiye, ariko aho bigeze, enough is enough. Umufana wa Rayon Sport wese ari kumva ikirezirezi kimugeze ahangaha. Sicyo bita ikirezirezi mwana, ikintu nyine kiba wumva, sinzi, ukumva umutima utera cyane, ukumva utameze neza cyane bitewe n'ikintu runaka gishobora kuba cyakugiye mu mubiri. Barabumva bakumva ikirezirezi. Mu mpapuro muri gusora, mu mabaruwa muri gusora ya buri munsi, nta birimo byubaka Rayon Sport, nta na hamwe. Room zose dukeneye kuva Rayon Sport iri gutegurwamo, nta n'imwe turi kumva. Uyu munsi abakinnyi barakubwira ngo twebwe ntabwo turakina match ya Kiyovu. Bitewe n'iki? Hari ibyo mutugomba mutaduhaye, mu gihe mwagombye kuba mwicaye hamwe muri gutekereza wa icyo mugomba gukora ni iki kijya mbere. Mwe muri aho ngaho murategura inama, murategana udutego, muragambanirana, Tadiyo aragambanirwa, abamugambaniye hakavamo bamwe bakamubwira ati wagambaniwe, uze kwitwararika muri ubu buryo. Ubu ngubu kuri episode ya mbere ndajya agenda mvuga ibintu nsa n'uca hejuru, ariko mu zindi episode azarani ndajya mvuga ibintu uko bimeze, uwagambaniye undi byose biterekanga. Abakinnyi baritegura match ya Kiyovu, ariko barakubwira ngo twebwe iyi match ntabwo tuyikina mu gihe Rayon Sport hari ibyo tugomba itari yaduhereza. Turakina match gute se? Mbese twebwe tunywa amazi gusa bikagenda bikarangira, cyangwa tugomba kurya? Abarimo Niyonzima Olivier Sefu, we yaravuze ngo nta salaire nzi, nta recrutement nzi, ubwo murambwira ngo naba ndi gukina gute? Nakina ibiki? Abandi ko wenda banayabonye, hari nayo babonye, ko ngiye ko nayo nabonye. Tade yarirya arimara. Uyu munsi ubuyobozi bwagombye kuba buri gutegura match ya Singida Black Stars, ariko ngabo bari aho ngaho baricaye, buri umwe aravuga ati ese ni gute najya ku buyobozi? Ese ni gute Tadeyo yavaho? Tadeyo nawe ati sinshaka kurekura. Bakicara ati reka dushyireho CEO. CEO nawe Tadeyo akavuga ati nanjye namenye ko uwo muzakiraho nashyizeho undi. Ngiye reka mbabwire, niba ari na CEO ukeneye muri ekipe ya Rayon Sport, ni umu CEO udafite aho ahuriye n'umupira w'amaguru, cyangwa se iyo afite n'aho ahuriye n'umupira w'amaguru akaba ntaho ahuriye n'ikipe ya Rayon Sport. Niyo bavuga ngo murafata ngo Rwagacondo ngo niwe ugiye kuba CEO. Rwagacondo yabaye CEO ryari? Izo nshingano yazikoze hehe? Tujye tureka kwitiranya ibintu. Dr Emile Rwagacondo turamwemera, kujya kumugira CEO, izo nshingano yigeze azikora? Ni ukuvuga ngo Rayon Sport ishobora kwisanga yagumye muri iyo routine yo kuvuga ngo iriya radiyo genda uyinyubikire, iri kuvuga amajwi ashobora kugeramo hano bikaba ibibazo, YouTube bakadusankishiyona. Ndavuga kuri Rwagacondo bashaka kugira ngo ni CEO. Izo nshingano hari aho wigeze uzikora? Ntaho wazikoze. Niba ari ntaho se, ushaka kuza kwigira kuri Murera? Ibintu bari gukora ni ibintu byo kuremereza Tadeyo, ni ibintu byo gushaka kumucubanuza ubwonko, bwo kumushyushya kugira ngo we ubwe asare ati ikipe yiruke. Ko mwaje muvuga ngo yewe we, ngo turishimye, ngo kujya hanze ngo y'ikintu ukunda ngo birababaza, ngo urumva ngo bari baradushyize hanze, ariko ngo turishimye kuko tugarutse, ngo abantu ngo batwitege, yewe ngo izo za bisi. Ngiyi imishinga, ngiyi iby'ibitangaza, ngaho abakinnyi ngo bari ku nzego utamenya, ngiyo Rayon Sport ihemba, igakora ibintu ku gihe. Ariko se ubu reka twicare tubwizanye ukuri, ntiduce ku ruhande. Aba basaje kuba bageze muri ekipa ya Rayon Sport, ikintu kiri tangible, gifatika, twavuga ngo baraje bakoreye Rayon Sport iki kintu, we wambwira iki gitandukanye n'icyo Fideli yari yakoze ejo bundi? Tadeo yaricara aravuga ngo: "Ngewe ndashimira cyane mbikuye ku mutima uwitwa Jean Fideli watangije uburyo bw'akanyenyeri." Avuga ati: "Hari abantu muri Rayon Sport bakiyitirira katari n'akabo." Ati: "Ni aka Fideli, niwe wagatangiye." Urumva bo ubwabo bagira gute? Bararyama. Mwese mwabareye mwe, Rayon Sport ko yagowe, twese turatabaje ngo nibayake Fideli, barayimwatse, bayihaye abasaza baje kuyiryaniramo. Ahubwo rero niba ari uko bimeze, ngenda nongera nisabire RGB, nyibwira ati: "Ongera umanuke ujye muri Rayon Sport, ugire gute, ukubure, uzane umuyobozi umwe." Cyangwa se niba hari n'iyo statut ishaka gushyirwaho ya Rayon Sport ituma ibaho yitunze, na RGB byinjiremo, ifashe Rayon Sport ibyo bikurikira ku murongo, kuko aba basaza bo uko bigaragara bo ubwabo kubyikorera byarabananiye. Nguwo Muvunyi araha aricecekeye ngo ntabwo ashaka kwiteranya, ariko nawe wamutekereza ukavuga ati: "We Muvunyi udashaka kwiteranya, nuteteranya n'abo bayobozi muri kumwe, ikizagushimisha ni uko uziteranya n'abafana." Akenshi baravuga bati: "Wa mugabo burya witwaga kuri rwego rw'ikirenga ntacyo amariye Rayon Sport." Icyo nicyo kizaba kikunejeje, ukumva nicyo kintu kikunejeje, cyangwa wowe uzakora ibyawe umusaruro ugaragarire muri ekipe? Njye ntabwo nita ku byo kuvuga ngo watanze amafaranga ngo runaka nk'iki cyo kuzadutera abafana ba Rayon Sport ibinya, tukabashyeshyenga, tukabereka ko muri mu ingamba za hehe, ko muri kuryana gusa biri aho ngaho. Abo ba Prosper witwa ngo mukunda Rayon Sport, kuki muri kuyifatirana, muri kuyitesha umutwe, muri gukura ibintu mu murongo, mubona ikipe igiye gukina imikino nyafurika, igiye kwitegura Singida, shampiyona itangiye? Mwaretse wenda Tadeyo akayobora n'umwaka umwe, akagaragaza ko nta gikombe wenda cya shampiyona atwaye, nanone tukabimenya, kuko indi yayifashe mu gice kandi n'ibizazane byabayemo, intambara yabayemo twese turayizi. Mwamusapotinze mukamuha amaboko. None se Tadeyo we navaho gutya, agasezera ekipe gutya, murumva najya hanze uzajya azamusapotinga? None se mwese nimumara kuzenguruka naho muryana, muryana, muryana gutyo, ekipe izasigarana? Ibi byose iyo mbirebye mbona ibyo mukora nta neza irimo ya Rayon Sport, ahubwo ni ineza yanyu, ni mwe ni ibintu byanyu byo gukunda icyubahiro, iki bumve ko bafite ijambo muri ekipe, ibintu bidafite icyo bifashe ekipe na gito. Muri abasaje, mufata mwishyura ibitangazamakuru bigapfukirana, bigahisha, bigakumira, ntibigaragaze. Ariko njya ndakora episode 2000, ese njyewe murapfukirana? Reka da, njye ntabwo mupfukirana. Ndamanure episode 2000 ngaragaza ko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwamaze kuba shambaride, bwamaze gushwanyagurika, nta n'ikintu na kimwe bwakoze muri uyu mwaka w'imikino kigaragaza ko biteguye umwaka utaha w'imikino, nta na kimwe uretse kuryana gusa. Ubuyobozi bwamaze kuba shambaride, bwarashwanyaguritse, nta buye rikigeretse ku rindi. N'abantu baza mu nama bakaza bishishanya, umuntu yakwicara mu ntebe yayagurukamo ntaze kongera ngo agaruke ngo abe ariyo yicaramo, agahita ahindura ibyicaro akicara mu yindi, akavuga ati: "Aho bantegeye ntabe ariho bambonera." Iyo si urumva ikiri ikipe y'umupira w'amaguru? Ntabwo ikiri ikipe y'umupira w'amaguru. Niba abantu baza mu nama, baraje muri Rayon Sport, bahuriye bakora inama z'urudaca, bagira ate, basangira ibyayo, bagira gute, ariko uyu munsi bakaba bakwicara bagasoza inama nta muntu umwenyuye, nta muntu usetse, nta muntu usuhuje undi, watati iyo kipe muri kubaka ni iyi? Football, c'est pas la guerre. Umupira ntabwo ari intambara. Ekipe y'umupira w'amaguru ntabwo ari ku ikotaniro ry'urugamba aho mugomba kuza mwirabuye, sinzi uwirabuye, sinzi uwayi neza, ntabwo bikunda. Umusaruro mu kibuga uzava. Rayon Sport izatsinda none, ariko ejo ntabwo izatsinda. N'abantu bashobora kujya mu nama y'inteko rusange, abantu b'abagabo. Bakarira bro, amarira akamanuka gutya. Bari bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, ariko irira rikamanuka, rigashongoroka, rigatemba, umuntu akihanagura agatambaro kakagera kagatota, kakajya gakamura gutya, ikizenga cy'amarira kikuzura. Ntabe umwe, ntibabe babiri, ntibabe batatu. Ibyo mvuga hari indi proof mukeneye? Niba uyu munsi ku inama y'inteko rusange imaze kuba, babiri bamaze kwegura ku bantu baje bashyize hamwe ari twende bagabo, babiri bakaba bamaze kwegura, bamaze kugenda, ndetse iyo kipe iracyari ku murongo. Twagiye dukumakuma, ariko ikintu cyishe Rayon Sport ni kimwe muri aba bayobozi, ni ukudashyira hamwe no gukunda icyubahiro. Bashyizeho Tadeyo bazi ko Tadeyo nyine ngo bazajya bamukoresha ibyo bashaka, akababwira ati: "Gura uyu, ntugure uyu, jya kuri iyi radiyo, ntujye kuri iyi radiyo." Tadeyo yaje aravuga ati: "Ariko nanjye ndi umuntu w'umugabo, ese gute mwafatira ibyemezo? Niba mwashyizeho ngo nyobore Rayon Sport, nuko mwabonaga mbikwiriye, kandi nawe kuko numva mbikwiriye, numva mfite ubwo bushobozi bwo kuyobora ekipe ya Rayon Sport." Aravuga ati: "Ibindi bitandukanye n'ibyo byo kunyexposa, ibyo ntabwo bikunda." Abataramu nabo ntabwo bari kuryama. Rayon Sport hari gucurwa imigambi mibi kuri Tade, imigambi mibisha yo gushaka uburyo bamwikiza. Kandi noneho kumwikiza, ikibazo si ukumwikiza, ahubwo wowe namara kuvaho ntabwo uri kwerekana indi sustainable solution, ubundi buryo ekipi iraza kubaho. Wenda nibyo ntashoboye, avuyeho, ariko se uje ninde? Agiye kuvayo, ntuze kumbwira ngo si iyo ngo uraza kumushakira ngo muri aba. Ujya kira kure, kira birarura. Aba ni abasaza bafite imirimo yabo yindi bakora. CEO ni umuntu umenya ubuzima bwa ekipe, rimwe na rimwe akaba atari n'umufana, kugira ngo hatazazamo amarangamutima. Ubu ngubu noneho reka mbabwire, mu bakinnyi do ni gutya: igice kimwe cya Tadeyo, igice kimwe cya Prosperi, igice kimwe cya Muvunyi, igice kimwe cya Rumi. Nyine hagiye harimo ibice, nta n'uzi niba bazategura match ngo bayitsinde. Bitewe n'iki? Tayari bari shyamba ryagezemo, babarashemo ikibombe, gukira hamwe kwarahindutse. Niyo mpamvu witwa Tadeyo yavuze ngo: "We Nsabimana Aimable, nkiyoboye Rayon Sport, ntabwo uzanyinana umukino w'umupira w'amaguru ahangaha." Uzi impamvu? Ni uko yamenye ko ngo Nsabimana Aimable ngo afite aho ahuriye ngo na bamwe barimo ba Prosperi, ngo bamubwira ngo uzakina, ngo we ngo humura, ngo twe ngo nitwe dufite ijambo muri ekipe. Tadeyo nawe akavuga ati: "Okay, nibyo bakubwira." Ati: "Naye nunkinana, ibi bizave hano bijye hano, cyangwa ibi bive hano bijye hano." Kahimwe mbese iyo kipe iri kubakwa? Kipe ntabwo iri kubakwa, nta progress zihari. Tadeyo ararwana no gukora ibintu, gutegura imikino wenyine, ararwana no gutegura imikino nyafurika wenyine, uwumwe wa peke. Abandi baba bari gucura imigambi mibi, barategura inama z'uburyo agomba kwegura, agomba kuvaho. Ariko ngenda ndavuga ngo mwese out, mwese bishobotse mwajya hanze ya ekipe, mwese nta n'umwe usigaye, mwese nta n'umwe usigaye, mwakubura mukajya hanze ya ekipe. Ko uko bigaragara, igihari uyu munsi ni uko nta cyizere gihari. Abafana ba Rayon Sport bari aho, murashyiraho uburyo bw'akanyenyeri système, bakagakanda ba nyakugorwa, murazana uburyo bw'akanyenyeri bakagakanda, kavuga ati: "Ni ikipe yacu, reka tugaka," batitaye ku bihe bibi murimo, batitaye ku mwiryane wanyu. Umuntu agakanda 30,000 bye atazi ngo mbese nzabibaza nde? Ese n'urwego rw'ikirenga? Ese n'urwego rwa nza ibyo bintu akaba atabizi. N'uyu munsi hakaba hari abantu batanze amafaranga bakiri mu gihirahiro, batazi ngo bimeze bite. Rayon Sport yateguye match na Al Merreikh, abafana ba Rayon Sport bamwe bari batangiye kugura amatike, match irasubikwa. Kuva icyo gihe ntabwo twigeze tubona itangazo na rimwe ribwira umufana ngo ya tike waguze, amafaranga yawe twarayabonye, tuzabyorganiza muri ubu buryo, ubwo iriya match itabaye dushobora kuzabihuza gutya. Ibyo ntacyo, barapfundikiye, bateretseho agaseke. Ahubwo igihari ni uko hari gutegurwa ibiganiro bitandukanye, bagategura icyo twakwita nka meeting iri aho ngaho. Tadeyo nawe agahita ategura ikiganiro n'itangazamakuru, ugasanga ibihari byose ni iki? Ni ukuvuguruzanya. Ndakora episode 2000 papa, niba kumvikana byabananiye, ndabarasaho. Cyitwa bombe. Ubu aha ngaha nari ndi guteguza abantu ngo bitegure ama episode. Ubu buri kiganiro kirajya kiba kiriho episode 1, episode kugeza 2000 byuzuye. Nanjye 2000 nibyuzura, abagabo bagihari, ibintu bitarajya ku murongo, zamenya ko episode zanjye zidakora. Ubwo ntabwo turi kugaragaza ibintu byose. Episode 2000 zirahitana umuntu. Izi episode 2000 zirahitana umuntu. Ninzisoza aka kajagari kakiri muri Rayon Sport, niba kanze gukemuka, abagabo bakaba bagihari, tuzaba turi kubona ubuyobozi bushyashya, impinduka nshyashya. Ni gute Tadeyo afite ekipe, hari urwego rwo hejuru aho hejuru rushinzwe ruri kumurwanya, narwo rufite ikipe yarwo? Mwese nitujya kureba ibikorwa byanyu, ariko turaza gusanga ari zeru. Uyu munsi nubwo hari abafana ba Rayon Sport batemera Tadeyo, ariko byibura we ngendamuha amanota runaka kuyobora ikipe ya Rayon Sport uyu munsi. N'izo operasiyo 2000 nzakora episode, ntabwo nzarasa cyane kuri Tadeyo, nge nzarasa kuri abo bamuvuye. Uyu munsi ndabereretse, hari byinshi agenda yiyerurutsa agaragaza ko ari umuntu be muri ekipe udashaka kwiteranya. Ariko kugeza ryari? Kugeza ekipe irindimutse uziteranya bigenze bite? Better kuyivamo ukayisiga, hakaza uwemera kwiteranya, hakaza umuntu umeze nka Jean Fidele wemera kuvuga ngo ngewe na ndabuze ati ibibazo Rayon Sport byose yanyuzemo sezishize, uwitwa Tadeyo yabiciyemo wenyine. Abasaza bari bareba gutya kuri Rayon Day, abasaza nta n'umwe waje, bose barakopye, baravuga ati reka tuyimusigire. Njyewe mbona yuko mudakunda na Rayon Sport, aba ari ibintu by'aho ngaho by'umunwa gusa byo gukunda icyubahiro. Niba utaza nk'umuyobozi, si uza nk'umufana, ntabwo utari muri Rayon Sport. Kandi n'ubundi byaragaragaye, igihe mutari muri Rayon Sport ntimwitabiraga imikino ya Rayon Sport, mwabaga mwarayigiye kure. Icyo mubera muri Rayon Sport rero ni iki? Muri izi episode 2000 ngiye kizashira nkigaragaje igituma muba muri ekipe ya Rayon Sport, gituma we Muvunyi, gituma we Prosper, gituma we Gakinya, gituma wowe nde nande kuri Rayon Day mushobora kubura, Tadeyo akisanga wenyine, urwego rw'ikirenga nta n'umwe uhari. Icyo kintu ni iki? Izindi nyungu mukurikiye muri Rayon Sport ni izihe? RGB nayo igomba kuba hafi, ikagira gute, igakumira mbere y'uko mugaruka babagarura mu mwaka ushize, mu kwezi kwa kangahe, kwa gatandatu gutyo, kwa munani, kwa karindwi. N'ubundi mwaje mutararebaga imikino, abitabiraga imikino ya Rayon Sport bari mbarwa. Ahangaha nakoraga inkuru nkavuga ko Muvunyi yageze kuri stade, abantu bakamenya wene, bakavuga ati umugabo ntabwo akigera kuri stade. Niba bagukuye mu nshingano zo kuyobora Rayon Sport, ntabwo wayigukuye mu mutima. Kuyiza kuyifana ntabwo ari ukuvuga ngo wayinjiriye, ngo wayinjiriye. Kwinjira bavugaga ni iki? Ni ukwinjirira ubuyobozi, ugashaka kugiramo influence, ugashaka kugiramo akaboko. Ariko kuba utayoboye Rayon Sport ntabwo waza kuyifana, kuba utayoboye Rayon Sport ntabwo wayikandira akanyenyeri. Mbese urwo ni urukundo? Tuzagenda tumenya ngo ni ibiki byihishe inyuma. Kandi ibyo byose nimwe muzaba mugize gute, mutumye biba revealed, mutumye bigaragara. Kuko niba mwafata ekipe kumvikana bikabura, umwiryane ukaza, ba Sadate mugafata mugatereka ku ruhande, mugashyira pembeni, mukavuga ngo murabikijije, kandi mwaje mushyize hamwe. Kuva uyu munsi mwaza, abo mwazanye abasigaye n'ingerere, kandi nabo rurarara rushya. Tadeyo ntabwo akiryama ngo asinzire abone agatotsi, umutima we urahagaze, muramuhangayikishije. Ahangayikishijwe no gutegura ekipe, ahangayikishijwe namwe mwebwe mwitwa ko mukomeye, mwagombye kuba mufatana urunana, ekipe mukayiheka. Episode 2000 byanjye nizishyira nta gihindutse, do nanjye ibitangazamakuru ryo ibi byo kuvuga ngo ndarekura ngo imiriro, ngo inkuru za Rayon Sport, nanjye nzaterekaho akadomo. Ku munsi operasiyo nkeya ni eshanu, iba ifite iminota 5, iba ifite iminota 10. Operasiyo nkeya ni eshanu kugeza 2000 bigize gute, byuzuye. Ahangaha ngaragaza weakness, ngaragaza ukudashyira hamwe kwanyu, ngaragaza icyo muba mugendera muri Rayon Sport, ngaragaza kudashyira hamwe ngo mwubake kwanyu. Hari n'aho bizagera njye mfate episode imwe mvuge ku muntu, ngaragaza ibitendo bye ku gushaka gusenya Rayon Sport. Muri mwe uyu munsi ntabwo muri kubaka papa, muri gusenya. Nta kintu muri kugaragaza cyahereza umufana icyizere. Ese izo nama mukora ngo sinzi ngo inzego, ngo sinzi ngo ama CEO, ibi ngibi bikaza bitutuma bijya hehe? Ku kanyenyeri, kariya kanyenyeri kabari. Mushaka ko tuzicara ngaha dukangurira abafana ba Rayon Sport kudakanda akanyenyeri, tubabwire ngo niba ariko bari kurwanira. Niba ariko bari gupfa, niba ariko bari kuniganira, noneho bagashyiraho mwe ntimugakande, mubihorere nabo bumire. Kuriya mwavuze ngo muzaba musiba match ngo za ngo Rayon Sport yasuye, mwitabire izo Rayon Sport yakiriye, cyangwa mukanda akanyenyeri, mugakandira Rayon Sport. Uko mwafashe uwo mwanzuro, mwafata n'umwanzuro bakazana umushinga bitewe n'uburyo bari kuwurwaniramo, ukavuga ati nimuyatanga, avuga ati nutanga amafaranga yawe uraba ufite ikihe cyizere yuko isoko ko izo nyungu uvuga uzazibona, n'abantu batagiye kuza bagakubita mu mifuka yabo bakigendera? Ndetse niba atari uko bimeze, mwashyize hamwe mukumvikana. Ni iki kinanira kumvi? Ni iki? Ni iyihe sambu mupfa? Rayon Sport ntabwo ari iyanyu, Rayon Sport ntabwo ari iyanyu. Mwese muzagenda muyisigare, benshi bayiciyemo. Ni iki kibananira kumvikana? Ni iki nimukigaragaza? Byo bivuga ngo umuntu ngo ntashoboye ngo kuyobora, nese arashobora gute niba adashoboye? Mwarebye hari intege nke mukamusupportinga. Ni ugufashanya ubuzima, ni ugufashanya, ni ukuyambana. Umuntu muramufata mu mumutererane wenyine, ikipe ayisigarane wenyine, nta nkunga, nta support, nta gitekerezo. Nese wowe wayigwa? Wowe uvuga ngo ntacyo ashoboye, wowe wayigwa ngo uyiheke wenyine? Utekereza ko wayishobora? Ubwo budasa bwari bufitwe n'uwitwa Jean Fidele. Ndakubwiye ngo uwitwa Munyakazi Sadati ubuyobereye muri Katari, ari kugenda akusanya igitoro ngo arashaka miliyari nyinshi ngo araza kumanukana muri ekipe ya Rayon Sport. Ubundi aba basaza bose agire gute? Ashyire pembeni. Abakozi azashyiraho mu mishinga ye numvise ni abakozi azahiringa bavuye hanze. Ibyo bintu byose by'imishinga by'utunyenyeri byabananiye, muhora mwivugishwa muvuga, Sadati ntabwo ari mu bintu byanyu, nta nubwo ari kwijandika, nta nubwo ari kugaragara, ariko ngo ari gutegura ibintu birenze. Oya, mwabeshya bariyo murakabya. Aba basaza babeshya abakunzi ba Rayon Sport barakabya. Mwaratubeshye. Twe nk'itangazamakuru turaza dutangaza ibintu byinshi ahangaha mwavuze murakorera Rayon Sport, birangira bitabaye. Murabeshya, muri ababeshyi, muri ababeshyi from 0 to 10. Murabeshya, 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 mubeshya abareba. Yewe, ntabwo muri izi episode 2000 nukikorana episode n'imwe, ntabwo uzamenya iby'abayobozi ba Rayon Sport. Cyakoze nibihinduka nkabona bigiye ku murongo, episode nzabagezaho nzafungiraho. Ubwo izo nzaba maze gukora zaba zimaze gutanga umusaruro. Ariko abayobozi barabeshya, bagira igipindi, bagira igipindi gusa, nicyo bakoresha muri ekipe ya Rayon Sport. RGB byose biri kubireba, inzego zitandukanye zirabireba. Anytime dushobora kuzavuka kubyuka twumva impanda iravuze, twumva n'ubundi barongeye bagize gute, bashyize hanze. Igipindi bafite ni ikihe? Babeshya bareba ibintu byinshi, babeshya bareba ibintu byinshi, igipindi giteye ubwoba kuva baza. Uretse iyi bisi Airtel igiye kugura, ariko niba barabeshya bareba bisi, iyo barategereje abantu baraheba. Uretse iyo bisi, babeshye Rayon Sport kuyigurira abakinnyi beza barenze bazayifasha mu mikino nyafurika. Uretse icyo kandi, Rayon Sport bagiye bayisezeranya ibintu byinshi, babakinnyi bafite payroll iva muri banki runaka. Bavuze ko nibaza ku ikubitiro bahita bazana miliyoni 500 cash. Ngiye ntuze kumbarira ngo umbwire ngo ariko ngo ugiye kuranga izo twagiye dutanga, ngo tuziteranije, ngo izo miliyoni zishobora ngo kugera mu hoya. Twe ubundi ibintu biri, niba ari banki ugiye gukorana nayo, fata ayo mafaranga ugende uyashyiremo. N'ejo ndari ikinyoma cyaje ngo cy'uko Muvinga agiye kugwatiriza ngo 100,000, Rayon Sport ikaguzwa ayo amafaranga miliyoni 140 ingahe, ariko ibyo byose nta bizakorwa. Umwiryane mu bakinnyi. Ekipa ya Rayon Sport imaze igihe kingana iki idafite fitness coach? Mwe muri aho ngaho muraryana gusa. Tadeyo nawe yabuze ngo aho kugira negure, ahubwo tuzarwana aha ngaha, ivumbi rizatuma. Iyo ntambara rero nanjye mumpemo ikaze. Iyo ntambara ngo ngomba kuba mfitemo ikaze. Mubundana nza ndekure episode, mubundana nza ndekure episode, kugeza igihe ibintu bizacayukira, tukumva ko bigiye ku murongo, umukunzi wa Rayon Sport akicara akavuga ati iyi ni Rayon Sport. Tadeyo yari abirimo neza. Buriya ariyo tutamenya ubushobozi bw'umuntu agihari, tukabumenya gusa ari uko agiye. Ariko Tadeyo. Sorry, Tadeo, ngo Tadeo, ndavuga retired Jean Fidel, yarabirimo bo neza cyane. We nanamenye Patrick, kipe bayifashe bonyine. Nawe reba abasaza kuva bazi ibibazo muri iyi kipe, nk'abakinnyi b'Abasenegale bagiye bitegeye ngaho abakinnyi byayo siyasa barabeshya. Tadeo yankoresheje ikosa buriya, muri iriya mikino ya pre-season bamaze iminsi bazenguruka, yankoresheje ikosa. Ndavuga ati abayobozi ni ababeshyi, ndivuge nawe ari ryumve. Ndagiye kuri radiyo imwe, match iratambutse live, hari ibyo yemeye arakora. Match irangiye, hamagaye telefone ntayitaba, message arasoma ntasome. Nyine ni abantu b'igipindi, ni abantu bo kubeshya, kuyobora ikipe kisiyasa. Ntabwo bagaragaza uburyo buhamye Rayon Sport izabaho. Bararyana, baraza bagakoresha abanyamakuru bahena babe, bakabaha udufaranga duke, bakaza bakababeshya uburyo Rayon Sport ngo bizashyira gute se. Amaherezo y'ibintu mubona ari ibihe? Mbese kuza ngaha tukarekora episode 2000 kugira ngo turebe ko hagira ikiba. Iyi ngiyi yari episode ya mbere, yari episode ya mbere. RGB igize gute? Irarebera hafi. Uwitwa Mucyo Anta ari kuboroga. Aravuga ati kuva nitwa Anta, nawe umukomisiyoneri, nawe umu agent, nta mukinnyi nzongera guha Rayon Sport. Ati uwa nyuma yabaye Shadrake Bingi Bero. Ariko nanjye nakangaranye. Umukinnyi rero igihe yamaze cyose muri Rayon Sport, nta n'inote y'1000 Rayon Sport yigezemo. Byagiye bisaba ko Anta wari uri mu buroko akurikiranweho ibyago yari akurikiranweho, ariwe watungaga umukinnyi n'undi ari mu buroko. Ekipe ifite umukinnyi nta n'igihumbi, papa, nakangaranye. Abakinnyi baranagowe. Umukinnyi se iyo yari guperforminga gute? Kera aravuga ati yewe nta mupira wigeze bampa ndi muri box, kugira ngo nanirwe kuwushyira mu rushundura. Iyo niyo mureba, ariko episode ndazirekura mufiririzo, ndarekura episode nyinshi. Nari maze iminsi naricecekeye, yewe naranze kuvuga, mvuga nti reka twe kujya, ariko noneho igihe vuga ati reka ndebe iyo bigana. Ariko noneho ndatekereza ko igihe ari iki cyo kugira ngo tuze dukumire, cyo kugira ngo dukumakume, niba hari n'impinduka ziba muri Rayon Sport zibemo hakiri kare, shampiyona itaragera kurenga igikombe tukiveho hakiri kare, kuko ntago n'ikipe.